kuba bona ibigori nk'ubu ngubu babihagazemo ubu ngubu ari uko babonye ceze niho bahise bavuga ngo muzahaguza ibigori none iyi saha turareka kubihaguza turabijana he dufite irihe soko Ibigori bihinze ku buso bwa hegitari zisaga 150 nibyo byahinzwe ku butaka bwahujwe kuri site ya Rutemba iri mu murenge wa Cyuve ikabihuriweho n'abahinzi batandukanye bo mu mirenge ya Gacaca na Nyange ho mu karere ka Musanze Nibigori ubuyobozi bw'akarere ka Musanze ndetse na koperative Twizamure Cyuve basabye abahinzi kutotsa umusaruro w'ibi bigori ahubwo bagategereza bakazabisarura byeze gusa ku ruhande rw'abahinzi bo bavuga ko bahinga ibi bigori batigeze bahinga bavuga ko bazabisarura byumye kuko nta soko bari bafite no kugeza ubu rikaba ari ntaryo ariyo mpamvu bahitamo kubisarura biteze ari byo byitwa kubyotsa twebwe kugeza iyi saha nk'abahinzi babigizwe umwuga twarebye ikintu kizagira gute tuzabonera isoko cyo guhaguza twabihinze tufite icyizere cyo kuko ibi bigori kamera mu iyi buride mu rura tuzayihabutse ntabwo twayihinze tuvuga ngo tuzayihingira tuyihingiye isoko isoko ry'impungu kuko nta hantu twari tugira tuzayijana twahizi kugeza ubu ibigori bireze bamukiriye ufatika dufite kandi bireze cyenda ababwize mu by'ukuri sahizi niba mfite umurima hano mu kinyandaro nta giti n'iki na kimwe mfite cyo kuzanikaho bya bigori ese tuzabigenza dute sahizi niba mfite abana bane bari ku ishuri ejo mu gitondo bazajana iki ku ishuri kandi murabizi no kwinjira umwana yagize ate yishuye ntabwo yakwinjira mu muryango w'ishuri atari yagirute atari yishuye twebwe rwose nk'ubu ibyo kuva guhagura ibigori bibisi sahizi nta mukiriya wari waboneka wo kutugurira ibigori twabihagura Aba bahinzi nyuma yo kubuzwa n'ubuyobozi kudasarura ibi bigori bitarera ngo hari bamwe bitwikira ijoro maze bakabisarura muri iryo joro imodoka igahita ibipakira ikabijyana ku isoko kuko imbuto bahinze ya hybride bitajya byoroha kuyanika ahubwo bihita bibora bitaruma Ikintu nagizeho impungenge ni ukwibaza ngo twahinze hybride hybride tuzi ko ni kenshi twayisaruye ariko hybride akenshi iyo tuyisaruye tukabura ahantu tuyihunika ukayijyana nko mu rugo ugashyiraho hasi ku ihema mu cyumweru ibimaze kuzana ububore ugasanga irangiritse mu rwego rwo kurebera hamwe uburyo bwo gufata neza umusaruro muri iki gihembwe cy'ihinga cya 2022/2022A umuyobozi w'akarere ka Musanze wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Rucyahana Mpuwe Andrew yabijeje ko abaguzi b'umusaruro wabo w'ibigori bamaze kuboneka ariyo mpamvu batakomeza kotsa imyaka twababwiye ngo kuva uyu munsi kugira tariki 5 turazenguruka amasiti yose duhura na koperative n'abahinzi bari muri iyo site tureba ibyo bahinze tureba uko bingana twemeranya n'igihe bashobora gutangira gusarura twemeranya noneho ku igenamigambi ryo kureba se umuguzi muri mwasinye nawe amasezerano ryari ese waba kunegosiye igiciro cyo yahera hehe ariyo mpamvu mutabazi ari muri iyi gahunda nawe yaje kuko ikigo cye kihuza abaguzi n'iki n'abahinzi Nago twifuza rero ngo hagati yanyu hazemo abamanga. Iki kibazo cy'aba bahinzi bo kuri site ya Rutemba birashoboka ko atari bo bonyine ahubwo iki kibazo gishobora kuba gifitwe n'abandi bo ku yandi masite agiye atandukanye ariyo mpamvu ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buvuga ko aya masite yose bugiye kuyasura harebwa neza uko umusaruro wabo wafatwa neza. Umuhoza Honore Flash TV mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.